Hello guys, it's your boy Faster P back with another video. Guys, abantu mukoresha TikTok mubigenza mute? Ngiye ko byancanze. Baburetse, reka turebe. Niba uretse gatoya. Mbishyire ku ruhande sha, ndabazi, ndabazi, ndabazi. Aha. Hanyuma connected, kanze mbereka akantu namwe munsobanurire kweri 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 kweri. Tujye kuri Google. Niba TikTok Okay guys, reka tujye kuri Google turebe abantu bakoresha TikTok ku isi hose. How many people? How many people who use TikTok? Aha. Niba TikTok ikoreshwa n'abantu 1 billion, niba ikoreshwa n'abantu biliyoni imwe, iki si tugifashe, reka tugisevinge gutya mu mutwe, si ubyiboneye neza buretse. Hanyuma reka twongere tujye kuri nanone kuri Google, twongere tubaze nanone, reka tubaze duti best TikTok video views, video with many views. Tugahita tubona iyi video, iyi ya mbere, tukabona ko yabonywe n'abantu 2.2 billion views, iyi ya mbere. Kandi twabonye yuko kuri TikTok ikoreshwa n'abantu 1 billion views. Ubu se koko izi 2.2 billion views zavuye? Kandi nako twabonye ko kuri TikTok ikoreshwa n'abantu na 1 billion TikTok users. Gute se? Urumva ufite igisubizo cya kino kibazo? Ngajyamo aho ngaho muri comment, wandikemo comment yawe cyangwa se igisubizo cy'ikibazo wumva cya kino kibazo, cyangwa se niba wakunze kano gatelefone nakoresheje, nabwo jya aho ngaho kuri description cyangwa se ukore kuri titre y'ino video hasi, urahita ubonaho nimero zanjye za WhatsApp, unyandikire kuri WhatsApp nkaguhere makeya cyane, aho uri hose muri Kigali tukakugerezaho kubona. Ubundi se nibwo bwa mbere uje kuri ino YouTube channel yacu? Niba aribwo bwa mbere uje kuri ino YouTube channel yacu, waba waracitswe pe, ariko ni nako kanya wajya aho ngaho handitse ijambo Faster P Vlogs, ugakora kuri aho ngaho handitse subscribe, ugakora ndetse no ku nzogera ukaba handitse all, hanyuma igihe cyose tupostinze akavideo keza kagahita kagera gute kakugeraho. Hanyuma cyangwa se ukajya aho ngaho muri description, aho ngaho kuri titre y'ino video, ugakoraho, hasi hari izindi video nyinshi twakoze za Dubai ndetse n'izindi nyinshi z'ubwenge.